ndi umukobwa utari muto cyane ariko utari na mukuru cyane. Ni uburyo nyine uri kubona nsa neza kandi mfite virusi itera sida. Ni njyewe nyine ufite ubwandu bwa virusi itera sida. Mama nimba yarapfuye atonyoka meze arembye nyine yabaye kwa muganga si hafi umwaka kuko bamucaga intege kubwo ngiye gupfa ngiye rero nashakaga ikintu kibopoza. Reka ubwo urashaka kutwanduriza abahungu. Mwongeye kwirirwa neza abakunzi ba One Fox TV show. Nkuko mubizi ni udushya gusa. Amazina yanjye nitwa Rosette Roxy, nabazaniye umutumirwa ntago mumuzi, ni umukobwa mwiza cyane. Nabonye atanga ubuhamya bwe biciye kuri channel ye. Ni umukobwa wahawe igihembo na LLP Plus cyuko yitwaye neza mu kunywa imiti igabanya ubwandu bwa SIDA. Reka ntabatindiye mu ikaze kuri kamera za One Fox TV show aduha ubuhamya bwe. Ndabizi mwese mufite amatsiko, hari na byinshi mugomba kumenyeraho. Amakuru yawe? Yes. Witwa nde? Nitwa Byukusenge Charlene. Kuri mwiza, uri mwiza cyane. Yego kumurakoze. Ni njye bikubwiye. Taneri se ubwo nubwo bwa mbere mbibwiwe n'umukobwa. Oh wow, ariko abangu barabikubwira. Shause. Hari igihe baba nakubeshya ariko urakoze ntabwo ari wenyine. Tuguha ikaze rero uratangira utwibwira ubuzima bwawe, amazina yo wayatubwiye. Yego. Nkuko ubivuze ndi umukobwa utari muto cyane ariko utari na mukuru cyane. Mfite imyaka 28. Navukanye virusi itera sida. Wenda icyo nasangiza abantu aka kanya mwansabye cyangwa mwantumiriye ntekereza ni uburyo nyine uri kubona nsa neza kandi mfite virusi itera sida. Yes, nanjye nabyibajije. Hanze abantu bazi umuntu ufite virusi itera sida ngo abananutse ngo cyangwa ngo afite ibiheri ngo cyangwa ngo iki, ariko nyine urabona ko ntabyo mfite. Usa neza cyane. Byagenze gute kugira ngo wisange ufite ubwandu bwa sida? Ubwandu nyine virusi itera sida nkuko nabikubwiye narayivukanye. Hanyuma ngeze mu wa 4 primaire ku kigo mu gihugu habayeho gupima abana ku mashuri no ku ishuri wacu rero barahagera baradupima, hanyuma bamuha igisubizo nyine basanga ngiye ni positive. Nsanga nyine mfite virusi itera sida. Mukuru wanjye aranganiriza ambwira ko mama nyine nawe ariyo yazize, menya ko ubwo nyine nayivukanye. Yego. None se muvuka muri abana bangahe? Ese bose abo muvukana barayanduye? Oya, tuvuka turi abana 5, abakobwa 4 n'umuhungu 1. Ni njyewe nyine ufite ubwandu bwa virusi itera sida. Dushaka kumenya rero, umenya ubwenge, urakuze umenya ubwenge, usanzwe ufite ubwandu bwa sida. Wabigenje ute? Watekereje iki? Tubwire, dusangiza ubuhamya mbese kuri make. Nkimara kumenya ko mfite virusi itera sida icyo gihe nyine niga mu wa 4. Ubu ngubu basigaye basaba ko umwana babimubwira afite nibura imyaka 14, ariko mbere minisante yasabaga ko babibwira umwana afite imyaka 7. Bavugaga ko nyine igihe umwana afite ubushobozi bwo kubyumva ashobora kugenda muri quartier wenda kumva babivuga cyangwa iki, icyo gihe mugomba kumwicaza mukabimubwira. Rero icyo gihe ngiye imyaka 7 nari nyirengeje, urumva bahise babimbwira. Bakibimbwira rero ntago numvise nyine bikaze kuko numvaga nyine nabonaga bambeshya. Mama wanjye bari barambwiye ko ariyo yamwishe kandi nabonye ukuntu yapfuye. Ubwo rero arebaga nigeranyaga na mama nkabona ntibishoboka. Mama nimba yarapfuye atonyoka meze arembye nyine yabaye kwa muganga si hafi umwaka, mbona ngiye nta kibazo mfite mbyibushye, numvaga nyine wenda bambeshya. Kubimenya neza ko mfite ubwandu koko bikanampangayikisha, nkahangayika nkababara, ni igihe natangiraga imiti. Icyo gihe nigaga mu wa 4 secondaire. Nibwo nyine numvise koko mfite ubwandu, bambwiye ngo ngiye gutangira imiti. Icyo gihe bakimwe mfite ubwandu bahise banangiza Bactrim.
numvaga rero nabonaga bacterium atari ibintu bikaze kuko wanywaga ikinini kimwe gusa bikarangira. Ngeze mu wa kane segonderi rero bantangiza imiti noneho ya nyayo nyine igabanya ubukana. Numvaga rero noneho numvise isi nguyeho, numva nyine nibwo koko mfite ubwandu, numva nyine ndabyemera koko ndwaye SIDA. Icyo gihe byo babyitaga ko ari ngo ko urwaye SIDA. Birangora nyine icyo gihe mara nk'ibyumweru nka 2 ndira mbitekerezaho, nibaza ukuntu ngiye kwitwara ku ishuri. Urumva nigaga muri interna, numva ari ibintu bigoye, ariko nyine ukuntu ngewe nteye mba numva ikintu nyumvise nkibonye cyangwa nyumvise nkabona nta kintu cyo kugihinduraho mfite, mpita nkifata nyine mpita numva nta kindi nakora usibye kwiyakira, cyane ko narirwaga na mukuru wanjye, mama wanjye nkuko nabikubwiye yari yarapfuye, papa wanjye yapfuye mbere cyane. Numvaga nshaka ikintu gituma mukuru wanjye yumva ari comfortable, yumva afite imbaraga, yumva afite nyine yiyumvamo ubushake bwo kundera koko, nkamutera ingufu kuko bamucaga intege kubwo ngiye gupfa. Ngiye rero nashakaga ikintu kibopoza. Yego. Ugiye kwiga re segonderi, utangiye imiti, nk'abana mwiganaga bagufataga gute? Bari babizi ko uyifite? Byari bimeze bite? Ku ishuri hari bake bari babizi ariko babikekaga kuko natangiye imiti niga mu wa kane mu gihembwe cya 2. Mu cya mbere rero nari naratwaye bacterium, hari abari barazibonye gifite ukuntu ngo kingana ukwacyo simbizi, sindareba imiti yose ibaho, ariko ngo cyo kiba ari kinini ngo kinangana nk'ikinka. Rero umuntu ngarakirebaga agahita abimenya ko ari icya SIDA. Abo babiketse icyo gihe baramuvuze nyine bamwiza mu bandi bana, ariko ngerageza kubirwanya mbabwira ko babeshya atari byo. Icyo gihe nyine birarangira rero imiti nyirizina nyifata, nabiganirije umuyobozi w'ikigo, hanyuma ndayimubitsa, nta muntu wigeze ayibona. Urebye narangije segonderi nta muntu uri shuwa ko nirwaye. Segonderi urayirangije kandi waranatsindaga, mfite amakuru ngo waratsindaga. Yego. Ugiye muri kaminuza ni ikibazo gikomeye muri kaminuza, aho byagenze gute? Tubwira ubuzima bwo muri kaminuza. Nk'uko mubizi muri kaminuza abantu baba basangira buri kimwe. Imyenda, hari igihe umuntu aba ashaka kwambara umwenda wawe iki, rero imiti nayo ibikaga muri varize abanyeshuri bakayibona. Nshaka ukuntu nyine njya kuba muri ghetto. Kujya kuba muri ghetto rero twebwe ku ishuri ntabwo byari byemewe, byasabaga kubisaba umuyobozi. Rero uwo nagiye kubisaba niwe wampaye akato. Nagiye kubimusaba kuko ntamenyereye kubeshya, mubwiza ukuri, mubwira impamvu ushaka kujya muri ghetto. Arambwira ati reka ahubwo urashaka kutwanduriza abahungu. Amakato ku rwego rukomeye abibwira abarimu bose, n'uje ari mushyashya cyane cyane umugabo akamubwira ati uriya mukobwa nubwo mubona rwose umugendere kure, buriya ni urupfu rwigendera. Amakato nyine birangora, nenda no kureka ishuri, ariko nibuka ko nasezeranyije mukuru wanjye ko ngomba kuba enjeniyeri. Iryo jambo rero ndihagararaho, bimpa imbaraga, nyine ndababara birarangira, nkomeza kwiga. Nyine icyo gihe nyuma uburenganzira bwo kujya kuba muri ghetto, ariko mbisaba bumurenzeho arabinyemerera, nuko nyine nkomeza kunywa imiti yanjye neza, ndarangiza kaminuza. Yego, uri umwana w'umukobwa, uracyari na mutoya cyane, urangije kwiga segonderi na kaminuza, kandi ntabwo ufite ubana na SIDA, na virusi itera SIDA, ntabwo bikugaragaraho inyuma. Nk'abahungu iyo baje kugutereta ubigenza ute? Uri mwiza, umuhungu uwo ari we wese yagutereta, ubigenza ute nk'iyo baje kugutereta? Ngewe umuhungu unterese, umuntu wese umbwenga arankunda. Na mbere yuko umbwira ngo urankunda, iyo dutangiye kuvugana cyane 3 ku munsi kangahe, ndamubwiza ukuri. Akubwira rero ngiye sinshaka kugukerereza, ufite virusi itera SIDA. Niba wumva ufite gahunda dukomeze, niba nawe ufite twibere inshuti zisanzwe, ariko ne kugukerereza. Ubwo rero hari ababirengaho nyine akumva wenda uramubeshya, nkakwereka imiti nabwo ukabyanga. Icyo gihe nyine ubwo turakomezanya. Iyo wumvise utabishoboye nyine tuba inshuti zisanzwe. Ese ni iki ukora muri sosiyete ku buryo wumva nyine utuje?
muri sosiyete ngewe rero sinzi banza ntabwo nzi ukuntu nteye ariko ahantu henshi nkunda kubiganira niyo dutera story ndakubwira nyine nkumva wenda ufite nk'amakuru atari yo kuri sida ndamubwira se kubona nyirwaye ubona mbaye iki ngiye ko mfite virus itera sida ubona mbaye iki rero muri sosiyete ikintu gituma mbaho nuko namaze kumva ko virus itera sida nta kintu itwaye ubwo rero iyo numva uyifiteho imyumvire mibi uri buze kunkomeretsa mpita nkubwira ko nyifite kugira ngo ibyo biganiro use nk'ubihagarika ucika intege wenda ukabyemera ko yifite koko cyangwa ntubyemere ariko mba nkudekwaje nyine ibigambo biri buze kunkomeretsa ntago nyambiha umwanya ntago njya nkwemerera kubingezaho. Tukiri aho ntaguciye mu ijambo ni nk'ahe magambo umuntu ashobora kukubwira cyangwa se yabwira n'undi muntu wese muhuje ikibazo bikamukomeretsa? Icya mbere abantu bakunda kuganira ngo abantu bafite virusi itera sida ngo iriya miti banywa ngo ibatera kumva bashaka abagabo ngo rero nibyo se koko ntabwo ari byo nyine ni imiti nk'iyindi yose nk'uko abanywa ya diyabete bayinywa nk'uko abanywa igabanya umuvuduko bayinywa ni imiti nk'indi yose ariko nyine abantu batavuga ngo abantu bafite virusi itera sida ngo bagira umushiha ngo baba bananutse ngo agahita gubaho n'urugero ngo runaka reba ukuntu atajya aseka ngo yirirwa atukana ugasanga n'uwo muntu ntanayifite ahubwo yabyishyizemo nyine ko ayifite. Rero nyine haba hari ibihuha byinshi umuntu ashaka kuvuga akagukomeretsa ndabyirinda rero. Yego ase koko ufite ubwandu bwa sida uri umukobwa kandi ufite future we uyifata ute uyitegura ute? Ngewe hazaza hanjye bifashijwemo n'imiti yanjye nywa neza nshimira na leta y'u Rwanda iduha ku buntu kuko kuyigura wenda ntitwarabishobore. Imiti ninyifata neza ubuzima bwanjye buzakomeza bube bwiza nk'uko nabibabwiye nize amashanyarazi rero ntegura numva nzaba enjeniyeri mwiza nkaba umubyeyi mwiza ufite abana bazima ufite umuryango umukomokaho kandi nkaharanira ko abana banjye bazabaho neza badafite ikibazo cyo kuvuga ngo dore ngo kwera mu babo ngo arwaye sida ngo babayeho nabi ngo ntashoboye gukora ngo cyangwa iki. Numva hazaza hanjye nzaba ndi umubyeyi w'icyitegererezo. Aha uburo ubasha kurira amapoto kuko akazi ukora gasaba ingufu ubigenza ute? Ingufu ndazifite kuko nta kibazo mfite. Ingufu ndazifite rwose amapoto ndayurira nta kibazo wenda ubu nta kazi mfite ariko ushatse kumenya amakuru neza wabaza kuri rege irwamagana branche irwamagana rero nta kibazo n'abantu bampa akazi ntibagire impungenge. Tumara impungenge umuntu ashobora tuvuge nkawe ushobora kubana n'umugabo muzima umugabo ntiyandure cyane rwose iyo unywa imiti neza nk'uko nabivuze mbere iyo unywa imiti neza umubiri wawe bagupima hari ikizami bafata cyitwa viral load cyangwa charge virale no ikizami bareba mu mubiri wawe virusi zirimo iyo bagifata rero bagasanga igisubizo kikaba ari TND byitwa target not detected icyo gihe uba ushobora kuba utanduza biba ari nta umuntu mushobora kubana imyaka yawe yose utamwanduza icyo gihe uri muzima ni nkaho uri muzima sibyo kwenda utakwirara ngo ureke imiti ariko uri muzima nk'abandi bose. Rero wabana n'umugabo wawe nta kibazo ari muzima wowe wanduye mukabyara abana bazima kandi n'umugabo ugakomeza kumukipinga akaba muzima. Dusa nkaho tugana ku musozo ngiye kubaza ibibazo bibiri. Ni nk'iki wabwira umuntu uri bukubone cyangwa se uzakubona kuri kamera za Wifuza TV show akavuga ati uriya mukobwa ntabwo yagomba kwishyira hanze ntabwo yagomba kwishyira ku karubanda ni nk'ibuhe butumwa wamubwira? Ibyo ndabizi cyane ndabizi ko muri commentaire abantu bazavuga yishyize hanze buriya yamugeze mu mutwe buriya iki n'iki ariko
ibyo abantu batekereza ntabwo ari byo. Yewe icya mbere ndashaka kubwira abantu bagifata abantu bafite virusi itera sida bakabafata nk'ibibore. Uyu munsi wa none bakaba bakibafata nk'ibibore kandi nta muntu bakibona wapfuye atonyoka nk'uko muri za 2090 byari bimeze. Ubu ngubu umuntu arwara nk'uko undi muntu wese arwara agapfa, nta muntu bakibona atonyoka. Rero ntabwo umuntu ufite virusi itera sida ari ikibore, ntabwo ari inyo zigenda, ntabwo ari urupfu nk'uko babivuga. Ngiye niyo mpamvu ndi kuri kamera uyu munsi wa none, nshaka ko abantu bafite iyo myumvire bagifite akato, areba umuntu akanga gusangira nawe ngo nuko afite virusi itera sida. Ntabwo virusi itera sida yandurira mu gusangira cyangwa mu guhoberana. Nshaka ko ako kato gacika. Ikindi, umwana ukiri muto w'urubyiruko cyangwa se umumama umupapa umenye ko afite virusi itera sida ashobora kwiheba akavuga ati sinayizaniye nanjye reka nyanduza abandi. Abo bantu ndashaka kubabwira ko baba bihemukira. Uko urya kuryamana n'abantu benshi niko uba wica umubiri wawe. Ntabwo uzi abo bantu mugiye kuryamana niba koko nabo badafite ubwandu, kandi ubwo bwandu afite ntuzi niba atarananiwe kwiyakira ngo abe atarigeze anywa imiti hanyuma aba agiye kukongerera ibindi bibazo. Usibye n'ibyo, hari izindi ndwara nyinshi zitari sida zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Icyo gihe nugira virusi itera sida ukiyongeraho umutezi, ukiyongeraho ibindi birwara nk'ibyo byose, ubwo ngubwo urumva ubuzima bwawe buzagenda neza. Rero niyo mpamvu nshaka kuba ikiraro. Wenda wowe urabifata nabi ko nishyize hanze, ariko ubibona ari muri ubwo buzima, ari muri iyo mimerere, arabasha kugira icyo yigamo, hanyuma ubuzima bwe bugende neza, abiho neza kubera message natanze. Hari abantu babana n'ubwandu bw'agakoko gatera sida, ariko bamwe bakabihisha, abandi bikabaviramo kuba bahitamo umwanzuro mubi, kwiyahura cyangwa se n'ibindi, sibyo? Ariko wowe nyine uteye intambwe, uraje urabitangaje, urumva usubijemo abantu imbaraga. Hari abo byananiye kwiyakira, hari abagitekereza nyine mu bundi buryo. Gira inama waha sosiyete ku bantu babana n'ubwandu, ku bantu bumva ko kuba urwaye sida ni ukuri indaya. Gira inama ugira abo bantu. Yego, message ya mbere ndayiha abo bantu bumva ko umuntu ufite ubwandu bwa virusi itera sida aba ari indaya. Ntabwo ari byo, kuko ahanini abo bantu banabivuga usanga n'abatari amasugi cyangwa atari imanzi. Yes. Rero nimba waragize amahirwe uwo mwaryamanye ukaba atarakwanduje, ntabwo ari uko wowe utari indaya. Rero birashoboka ko umugabo ababana n'umugore we, umugore akamuca inyuma akamuzanira ubwandu. Ubwo se uwo mugabo hari uruhare aba yarabigizemo? Birashoboka ko umugore ayizanirwa n'umugabo. Birashoboka ko utusha rimwe ukandura. Icyo gihe ntabwo witwa indaya, cyane ko indaya zibyemera zinicuruza ntabwo yakandura virusi itera sida. Hariho imiti babaha ikabarinda kwandura. Rero ntabwo kuba umuntu afite virusi itera sida bisobanuye ko ari indaya. Oya, hari ibintu byinshi cyane wareberaho ukabona umuntu ni indaya atari virusi itera sida. Rero mugerageze mureke kujajinga umuntu ngo wumve ngo bafite virusi itera sida ngo buriya ni indaya, ngo ni igicibwa, ngo ni iki. Hoya, virusi itera sida ni nk'uko umuntu yarwara kanseri, ni nk'uko umuntu yarwara diyabete, kandi hari ibirwara byinshi. Ko se umuntu arwara umutezi bakamuvura agakira, nta muntu umujajinze ngo ni indaya. Umutezi hari ubwo wandurira mu kunywa amazi. Nonetse kuki virusi itera sida byakwitwa ikibazo? Bagerageze babifate nk'ibintu bisanzwe, be gutuma abantu biheba. Hanyuma message yindi ndayiha abantu bafite virusi itera sida yumva yakwiyahura, yumva nta kintu amaze. Nawe reba ku myaka yanjye 28 narayivukanye, ukaba nta kibazo mbona mfite. Birashoboka rero nawe ko wayandura ugakomeza ubuzima bukagenda neza. Icya mbere ni ukubanza ukiyakiraho ubwawe, ukumva ko ikintu kikubayeho n'ubundi kwisaza ntacyo biri bumare. Kwiyakira nicyo gisubizo cyonyine. Banza wumve ko ariyo shu ufite, nta kindi gisubizo ufite usibye kwiyakira, ubundi ukanywa imiti. Icyo gihe nubifata gutyo, ubuzima bwawe buzagenda neza, activite zawe zigende neza. Abantu baba bafite virusi itera sida kumva imirimo izamunanira, kumva iki,
wowe nubyishyiramo ukabyiyumvamo imirimo izakunanira koko no kunywa amazi bikunanira, ariko niwumva ko uri umuntu nk'abandi ukumva ko ibyakubayeho ari nk'uko warwara malariya, ari nk'uko warwara iki, ubuzima bwawe buzagenda neza. Wow. Urakoze cyane kudusangiza ubuhamya bwawe, ntabwo biba byoroshye kandi wagiriye abantu inama. Icyo nzi cyo hari abantu bazagira icyo bungukiraho kuri iki kiganiro. Urakoze cyane kubw'umwanya wawe, twishimiye ko n'ikindi gihe twazongera tukagutumira. Murakoze namwe mwakoze kuntumira. Urakoze cyane. Murakoze rero bakunzi ba One Fox TV show, icyo nabasaba ukora subscribe, like, comment na share, tugazakomeza no mu bindi biganiro. Murakoze cyane.